noneho ajye kundega erega mageragere ntambwa ziriyo hari yabagabo urumva ingegera nk'iyi nyinjirira mu buzima igamije none nibishaka nujya mageragere mageragere ntizamenye ko yaciriye umugabo ehe nzaba yakiriye iki imbwa None se waba uri umuntu w'umugabo gaza y'ibihumbi bibiri ikibazo cya gaza afite bahita mwereka aho aho abagabo barutanira ntaguhamagara ariko nge nkamujyana mu mujyi nkamujyana nkamugani ukoresha gaza yangahe yuro 20 numvise yagushajije kuri kamera igatuma uti kuzo aho iyo umugabo ahiriye mu nzu aha dapfunda imitwe nabira nabyo no gupfunda imitwe ubundi no nge ndi guselebura insinzi Hakuri uzi neza kari jewe na Juste na papa bitangaza twagiye kugaragaza ura mugore mwarayi mubona akafite ni ryo concept kandi Theo ahomba ndahishura nabo umugabo anzanire gaza yange depite wiba gaze nabo umugabo anzanire gaze mwereke message iri hano ivuga ngo nta guteke ari wange burira ahantu mu cyumba cy'amasengesho twikingirana tutarya tutanywa tumareme imisiri tureka imaramo tumusohora ari umurambo mwamwamwishe ya ezekiel na jisi uri yirindwe ntiyayirezishe teogene uri yirindwe irindwe atarya tanwa ntiyayireze ni itatu nta yashobora buri umuntu usenga ngenda mureba nka mumenye kabani wowe itatu wayishobora ntaye ari kuriye ntiyayishobora ahita yipfusha bagahita avuga ko umwana wa nyawe ndakubarokoye nsengera umukozi w'imana wa nyawe mbonye marayika w'imana mbona aje mu isura yawe numva avuganye nanjye ibintu none ndakubarokoye ahita barokora Juste muri ako kanya twebwe dutangirwa ubuhamya n'imana si impamvu yo gutangirwa ubuhamya nanu njyewe njye umuntu imana isanzika mu buhamya bwanjye ahita yifuza icyo yankorera bikamucanga ngo mubishyire hasi kuko ngo nakakanya bishaka inde wabivuze nibishaka Theogene ikiganiro nandi kucyumva nakakanya bishaka yararasubiranye n'umugore we yahitamagara mama we icya mama w'umugore ngo ni icyangugu akagi wabo wabo wanibishaka kabya papa we nyina habagabo babera ibigoryi bacurirwa n'abanyina ikizakubwira umugabo w'ikigoryi acurirwa na nyina bari ufite urumva mu bitekerezo wigeze wumva avuga ati nashaka nk'abagabo b'inshuti zanjye binkora mutima yanjye banganiza bakamuza n'umugore ni nyina ubwo ngo rujya no gusenyuka ubwo ngo rujya no gusenyuka ubwo rwasenywe na nyina oya none abeshya arata mwene da mugabo muzima utekereza yubakirwa uretse na telefone ubwo rwanjye si nk'ubu reka nkubaze none ampamagaye mama kavi musanze akaza ngahamagara mukuru wanjye ari hano igikondo ngahamagara mabuko ari cyangwa gakazamuka umuryango ugaterana gutya igihe kingana n'iminota 30 Doroteya twaba twasubiranye umufatanya na Prezile rero niba ari icyo ngicyo uri gushinjane Prezile we umwitondere Prezile ni umuhashyi nk'uko nanjye ndi umuhashyi Nepo ni umuhashyi ni umuyoutuber Nepo yaje agaragaza yuko afite cano yitwa umusaraba TV icaho ubuhanuzi Zaburi nshya Prezile uko namumenyereye nuko muzi nzika ari umuhashyi kandi kindi Prezida Holy Nation banzu witonde ikindi agukoresha gushakaho inyungu iyo amaze kugukamama inyungu zose zirangiye arakujugunya nibishaka ni ikideshi cya Prezile iyo uri ikideshire arakujugunya Banyuvise Nepo ajya mu nange atoraguramo ibideshi ubu nange aramutsa mbe amakuru none nibiba ngombwa ajye no kwi no gutohoza icya kabiri ndamuhanira yuko yemeye ko uyu muhanuzi yore ku bwoko bwinshi abubeshya ngo ni umuhanuzi kandi atari we urumva kugeza ubwo uyu muhanuzi agera ku rwego rwo kumuca inyuma akamuzenguruka akajya no gushaka kumusambanyiriza mushiki we ndamuziza rero ubugingo bwaba uyu muhanuzi yoretse kandi byose bikozwe n'uyu Nepo
byari nzamara imirimo wamaye ngo nsezere ku isi Suze kandi nkwifurize ibihe byiza uherereye hose Asia, Australia, Uraye ndetse n'ahandi hose mwumva ururimi rw'ikinyarwanda reka ngo ikaze niba wumva utamerewe neza ihangane je ne je bundi nawe ubuzima uzahumeze neza umunsi byanze kubera impamvu nyinshi nawe utagize mu ruhare ariko burya isi tubayemo niko bigenda ntago tuhabaye ngo ibintu byose bibe byiza cyane zekiye karameze ute ndashima imana yaremye isi n'ijuru nawe ubayeho neza muri no minsi nta kibazo nta kibazo nta kibazo nta mijugujugu nta mabuye ntaki ninde wakubwiye ko imijugujugu n'amabuye byabura ukiri mu isi oh yes nta kibazo ubiruhuka ari uko bakuririmbiye ngo iruhuko ridashira batarakuririmbira iruhuko ridashira imijugujugu n'amabuye ntago bizabura na Yosefu wo muri Bibiliya yazize kurota inzozi gronekereza yuko niba umuntu ashora kurota inzozi akaba ati narose gusa akabizira bakamucukurira urwobo bigatuma bamugurisha muri Egiputa yagera muri Egiputa akazira yuko Imana imukujije akazira igikundiro uziko Yosefu muri Egiputa yazize igikundiro gusa yego bituma umugore wa Potifari ariwe witwa muka Potifari muri Bibiliya bituma yifuza kuryamana nawe kwanga kuryamana nawe bihindurwa icyaha kimushyira muri gereza yego kugera muri gereza uko yazize kurota inzozi akazira kwanga gusambana yego inzozi nubundi nizo zamukuye muri gereza zimugira igikomangoma muri Egiputa ibwami rero ukiri mwisi ntago wabura intambara uko byagenda kos wowe ukeka yuko abanzi bawe bari kukuziza iki abanzi banje mpese iyi Imana ifite aho yagukuye iyo ukiri mu butayu ntugira abanzi umwanzi uba ufite abari Satani ariko iyo ubutayu buvuyemo abanzi baba benshi aribo banzi kandi umwanzi w'umuntu wa mbere ninda umuntu wese rero uzakwangira yuko mufite inda zimwe uwo ntuzigere umutaho umwanya umuntu ashobora kukwita umujura cyangwa se akakwita igisambo cyangwa akakwita umutekamutwe yego ariko burya nta muntu ushobora kumenya ko uri umutekamutwe byibura nta tuntu tw'imitwe nka tubiri mwafatanyije oya ashobora kuba uwo mwatekanye wenda warabapfubanye ariko ukaba ufite ariko jwa no kubibwira umuntu uri kumuganiriza reka nkubwire ko uri umweskoro icyatumye Imana yita shitane umwicanye nuko na Hana yavuze ngo ni Imana yica igakiza none Satani ni Imana bari mu gatebo kamwe nge nkubwiye urugero rufatika Bibiliya ivuga ko ari Imana yica ikagira gute igakiza ishiri kuzima ikagira gute igakurayo niba ibyo ngibyo ibishoboye ni nayo mpamvu tuzi ko Satani yica kuko Satani yenze kumera nk'Imana ashaka kwigira Imana aza kwica gusinga usobanuriye Ezekiye mubanzi harabuze mubanzi ukeka nta mwanzi nzi ngiye no kumenya urutonde rw'abanzi banyanga naba ndi umupfu kubarusha Ezekiye nibishaka aragukunda nibishaka aragukunda ubundi se yankundaga ngo ngurire inkoko ngiye ndanaye kugura ariko yankundaga se ubona dusuta aba yambaye turadusuti ntitwavamo inkoko iguhaza Ezekiye
azabanze ajye kuzigurira abana n'umugore wiwe ngewe Zekiyeri anyihorere umuntu yakugurira ngewe hano kuri iyi mihanda nta muntu mamagara akunkunda nza akantu mvuze niba ukumva Yesu niwe muntu wageze mu isi ari umukiranutsi ariko ntibyabujije abantu kumwanga wanyumvise bamugeza no mu cyiciro cyo kujya kumubambira ku musaraba bamuziza kubwiriza ubutumwa bwiza kubwira abantu icyabahesha amahoro ubwo ngewe Zekiyeri ni nge byagakwiriye kubera igitangaza yuko abantu ngo banyanze ngewe turi abantu babiri muri iki gihugu cy'u Rwanda baba social media dufite abanzi kurusha abandi Honande ni ngiyewe n'umuntu witwa Yago ubuhanuzi bwaduhuje bwana duteje abanzi yego Sezekiye buri urusha abanzi nibishaka nibishaka icyambere umwanzi wa mbere afite ni umubiri wiwe gute se atari umubiri we nta nundi mwanzi afite icyambere ntawe ari kwamaze kuvuga yuko inda ariwe mwanzi banza unyumve banza ushaka nawe rero inzara nishira ntabanze zaba banza wumve riko wa mugani wa Pastor Claude ndakubwiza ukuri icyambere agira kamera ariko no kugira wese yishyira hejuru gatatu yigira umukiranutsi kane yigize umuhanuzi tutanazi n'ahantu Imana byibura yamutoranyirije yahanuye yongo Imana igiye kukwanika reka nkubwize ukuri icyo ngicyo cyiza gijya ntangazwa n'abantu hano kuri media akaza ngo ninge muhanuzi n'uri amuhungu witwa Noheri ngo ndi umuhanuzi w'isi kabimenye kuri uwisi ntabwo uri umuhanuzi w'Imana uri uwisi nyine konisi ni Imana ariko mu bahanuzi mujye munibuka ko habaye habahanuzi 850 bose batahanuraga mu izina ry'Uwiteka ariko na n'ubu birira bitabahanuzi ba Bayani umuntu niba ari umuhanuzi ni umuhanuzi w'iyihe mana kari cy'abantu mugomba kubanza mugatekereza ese ubundi umuntu yitwa umuhanuzi ryari Bibiliya ivuga neza yuko umuhanuzi wese yemerwa ibyo yahanuye bigize gute bisohoye ntibishaka yahanuye ko yongo Imana igiye kumwanika ikamujyana imageragere yagiye yavuze amakuru avuga ko yongo igiye kumwanika yavuze ngo yongo none se we ko yajyanwe gufungirwa irusororo byari byavuzwe nande deka dushime ko yavuze ibyayo ariko se we ibye byamumajije hafi iminsi irenga 45 muri gereza yego byo byari byahanuwe nande aba ari ngombwa ngo bye byahanuwe ariko ubwo rero niba yongo Imana yaramwanitse kirya gihe we wari ufunze buri Imana ari yamwugamishije yari yabaye nka Yosefu iyi yongo we yari yanitse ariko nibishaka yari yugame yabaye nka Yosefu cyangwa Paulo nansira oya reka nkubwize ukuri nangimbwa ariko ngaturana nazo uzi impamvu mbivuze yego ntangazwa n'abantu tubana hano kuri izi social media bamwe na bamwe bakadukurikira ngo turabahanuzi ariko nkababazwa nuko nyuma ari bo bagaruka bakavuga ati nubundi bari barabivuze sha nyabibona ati bara baravuze ku Imana izakugaragaza ati none irakugara bamwe bagukomeye iki amashyi nibo bakuvugiriza iki induru uyu muhanuzi yamvuzeho avuga yongwe avuga Pastor Registe acyo tuvugaho
icyambere muri research giye mbanza gukora iyo mbonye umuhanuzi nawe mu muhanuzi simpita mvuga ngo ndakwemera umuhanuzi ahubwo mbanza gushaka ubuhamya bwawe ariko nega amatwi bibiri ivuga ko Imana izahagarara ku bitugu by'umupfapfa ikagira ute iyo yahagaze ku bitugu by'abapfapfa ikaburira ubwoko bwayo irazi gasohoza ibyo uwo mupfapfa yavuze ariko zekere na juste baracyaha ikamwica imuvunye izose ejekere na juste baracyaha banza witonde banza witonde nimukitiranye ijambo ryo muri bibiri bivuga ngo nzagara ku bitugu by'abapfapfa mburira ubwoko bwanjye yego kera ntimwari ubwoko ariko uyu munsi mwabaye iki ubwoko njyewe nemera nashidikanya yuko ntananiye imana uburyo ihagarara ku butugu by'umupfapfa ku buryo ihagarara kuri niba ushaka Theogene ikakuburira ngiramburiye ihagarara ariko bibiliya iravuga ngo ntibishoboka ko umuntu udakwiriye kuyobora iby'urugo rwe yayobora itorero ry'imana maze kumva ubuhanuzi namenya amakuru y'umugore we ubi murambi Murambi yahe yagatenga hejuru njayo njya kwisurira umugore turiganirira musaba ko twana kora ikiganiro kuri kamera umugore arambwiye ati mukozi w'Imana numvise bavuga kuri umukozi w'Imana koko niburiwe mbabarira ntidukore ikiganiro kijya kuri kamera sinshaka kugira ibyo ntangaza kuri uriya mugabo umugore amereza nimero mugore w'umutima bibiri y'umuyobozi ku rusengero rwaho basengeraga muri Methodist nawe ndamubaza nawe arambwira ati nuko bimeze ndaza hano kuri kamera nicaraho ndababwira nti uwo muri kusonyagiza mwashyize mu birere mwatoreye mwisi umuhanuzi yego namenya makuru ya naya afite umugore bafitanye abana babiri yataye yamutaye muri yasanse gutya na gutya yigeze no gushaka kumwica nyirubwite yivugira yuko yahunze ibigeragezo yarabona banza witonde ndabigeraho birangira mbivuze gutyo mwanteye amabuye we usibye ko njyewe agahanga kanjye naragateza n'ufite ipiki ujyuze ukubiteho n'ufite inyundo ujyuze ukubiteho nuja kuba ufite kinubi ujyuze ukubiteho ariko ibyo byose nibizatuma ntavuga ukuri kwibyo mamanya n'umutima wanjye ko ariko kuri kuzaba batu jyewe nimba umupagani nzaza mbwira abantu ni ndi umupagani naraguye wacyumvise ariko mugiye nyiyitiririra izina ry'Uwiteka nzaryubaha kubera ko nzaha Imana yankuye nzaryubaha kubera ko nzi ko Imana yankuye mu butayu ikangaburira ikanyambika uneza amatwi ndabyumva nzubahira Imana ibyo ngibyo Imana yankoreye ninanirana nzananirana nka Ezekiyeli ariko sinzananirana nk'umuntu ukiyita ucyambaho umwambaro wo kwitwa umukozi w'Imana iryo kosa ntirizambaho umunsi uzumva naguye nzaza hano kuri kamera mbwira abantu nimbantu mwanyizeraga nk'umukozi w'Imana cyangwa nk'umwana w'Imana mukanampagamagara ngo mbahanurire cyangwa se ngo mbasengere ibi bikorwa ndabihagaritse nageze mu ntege natangiye ndi mu ntege nkeya binanira kubyuka ndumva ndambaraye igihe imbabazi z'Imana zizangarukaho nkumva ngize akabaraga nkumva agasatsi karameze nka Samson nzeguka ariko ubu mbaye mpozinze niko nzabwira abantu ashatse kuvuga ko ariko nibishaka akabigenje niko yakabigenje burareka nkubwire simbyifuza nta n'uwo mbyifuriza ariko nka njyewe Ezekiyeli umwaka umbayeho urugo rwanjye nk'uko hari ababyifuje rugasenyuka kuguririye muri sare urumva urugo rwanjye rugasenyuka mu gihe ikibazo kiri hagati yanjye na madamu ntaragikemura
ntago wakongera kuza kuri YouTube ngo tukubone kuri YouTube nakwikorera ibiganiro bisanzwe ariko ibyo kuza kubwira abantu ngo nimwumve ngo Imana iravuze byo nabanyibwiye nti mugiye wemeye kongera muri iki kigeragezo banzure ko mbanze mpangane nacyo ningisoza nzagaruka nta yandi magambo yabaga mu kanwa ka Yobu usibye kuvuga ngo navuye mu nda ya mama namba busa nzasubira mu nda y'isi nacyo nambaye kabiri yaravugaga ngo byose n'uwiteka wabimaye none niwe wongiye kugira gute kubyisubiza abamuteraga amagambo n'abagiraga gute bamukubitaga intosho yageze ku rwego yemera nimbwa zikaza zikarigata mu bisebe ariko yanga kuza gutukisha izina ry'iki ry'Imana wabyumvise kugeza ubwo n'umugore yamubwiye ngo ihakana Imana nurangiza upfe umugore aramusubiza ngo uvuze nku asubiza umugore ngo uvuze nk'umwe mu bagore b'abapfapfa ariko Yobu niyigeze ajya kubwiriza ubutumwa ntiyagiye guhanura kiri mu kigeragezo ikigeragezo cyanjye mbonye kirangiye nzagaruka mbwira abantu mbabwira uburyo nabonye Imana uburyo Imana yansubije umugore yari yagiye ariko seze cyari kuba ngubu kuza hano kwitakuma hano urazurereka isi yose ngo uri umuhanuzi ufite abagore barenga bane seze cyi umuntu ugize ibibazo urugo rwe rugasenyuka agomba guhagarika umurimo w'Imana ko bibiri ivuga yuko numugore ahita aruhagarika abihagarikane byose none se ku rugo ruhagaze kuberiki guhagarika umurimo w'Imana ni igitangaza eh ni igitangaza nkuvuga kandi umugore mutazanajyana na mwijuru ni Imana itazakubaza ibye mu kimbo mudashobokanye wareka iby'Imana cecekaho oya bibiri iravuga ngo turunamene akamenyesha nacyo bitwaye ariko ariko karacyarimo bibiri iravuga ngo urugo rwiza ni ijuru rito ukimara gutakaza urugo rwiza ukagira ijuru rito ukaritakaza ijuru rinini urumva urifite urabona ijuru rinini ryaturana ni kuzimu hato abantu bakoze divorce ntabwo bazajya mu ijuru umva uko bibiri yivuze iravuze ngo icyafatanyijwe n'Imana ni hakagira umuntu ugira gute ugitandukanya wabwirwa n'icyo kizatuma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata nuhubukira umuntu ukabana n'umuntu Imana itaguhaye uzabwirwa n'iki ko yamenya ngo uri igipfu n'imbere yayo uri umupfu uzahora uri umupfu nta buzima ufite wikwiruguza kubeshya uzabwirwa ezeke uzabwirwa n'iki ko ari Imana yamuguhaye eh uzabwirwa n'iki ko ari Imana yamuguhaye uzabaza Adamu ko pasitera nega matwi uzabaza Adamu Adamu impamvu ari Imana ari mumuhaye nuko ari we mugore wenyine waruhaye uzabaza Adamu uburyo yamenye Eva Adamu ntago yari kugira andi dore umuntu udahabwa muhura atari Imana imuguhaye n'umukobwa uzamenya amakuru ko iriya taje ariye ugatuvuga tunda murambagiza kuko taje ariye wose urumva ari Imana imuguhaye kumuhawe na taje ariko wowe wifitemo urukundo nanjye nifitemo urukundo turahuye turagana ndakubwira ati nkurikije uko naguhereye hasi nkureba kugeza ku mutwe nabonye nagukunze kandi mbona wamviramo umugore nifuza mu buzima bwanjye amen uremera ko njyewe nawe twibanira twazabana ukaba mama w'abana banjye uyu mugore akimara kubikwemerera ahadaturutse ku mana ni noneho wowe abantu se babanye bakundanye umuhanzi witwa na etage bakabanye umuhanzi witwa Jean Paul Kimanuka indirimbo yaririmbye yaravuze ngo indahiro si mikino indahiro si sinyatire indahiro nukudatatira igihango ikindi ugasohoza ibyo wasezeranye kuko Imana yemera ubudahemuka mu ndahiro
kandi ntizareka guhana uwarenze kundahiro. Umva uko tumanika akaboko tuvuga. Njyewe Ezekiel Rukundo nemeye ko wowe runaka mugeni providence umbere umugore tukazabana uko twabyize gute twabyiyemeje dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya ugasinya yabiteganya umuyobozi ugiye kurahirira inshingano z'igihugu nawe ni karahira nawe ni ko abigenza iyo atati icyo gihango kiramuhana yerekezwa amageragere turugujana none utekereza yuko Imana nta mageragere igira niba mu Rwanda dufite mageragere tukagirana nduba tujyanamo ibishingwe utekereza kibyo bintu bibiri Imana yitabikira izajya nayo abantu bameze nkande abagabo bose biyita abagabo ari imbwa bari mu kimoteri hari azamageragere ndako zandu kuba umugabo ariko niba nta muntu ushobora kuba minister yarananiwe inshingano z'urugo wowe uritwa bishop uraba mama pasteur warananiwe inshingano z'urugo niba amategeko y'isi ibyo ngibyo atabyemeza utekereza ka ijuru wirirwa ukina nayo ari so wanyu muri gukina ndakubaza nsubiza njye mbabona b'inzererezi bari aho urugo rwaramunaniye itorero ngo niryo asigashoboye izina rya Yesu haha wirire ubona ibiryo bya saa sita n'ibya nimugoroba urare wanditse kane ariko wibeshya abo ngabo uyoboye ngo urimo urabajyana mu ijuru reka tuganire ubu aka kanya Ezekiel ari umusore agiye gushyingirwa adasengera wenda nko muri ADPR sibyo ko na ADPR yemeye yuko n'abamama bazigiye kuzajya bashyingira Ezekiel washyingira rwa n'umuntu wakoze divorce cyangwa watandukanye natuma nkishyingira washyingira aho kugira ngo njyewe nshyingirwe n'umuntu wakoze divorce mbizi neza nakwishyingira kandi aramutse nshyingiye nkazabimenya yuko yanshyingiye yarakoze divorce nahita nsesa bya bindi yansezeranyije uko niko kuri jye niko mbaho jye ndi umwadpr navutse data na mama mbasanga mu itorero rya ADPR nubwo nagira n'ibibazo gute by'itorero kubera wenda amafuti yanjye cyangwa se kubera ibyo nenga umwana w'itorero kandi itorero ryanjye ntiryapfa ndiba umwana w'ikirara nkunda ibintu bibiri hano mu gihugu cy'u Rwanda nkunda igihugu cyanjye nkakunda n'itorero ryanjye nibyo ariko uri umwana w'ikirara ntabwo jye ndi umwana w'ikirara nimero z'abayobozi ba ADPR yaba represente guhera hejuru kugeza kumanuka mba mbafite uwo nashaka namuhamagara nkamuganiriza ku bibazo byanjye kandi nkihanganira igihano ashobora kuba yanshyiramo kubera ko nubahutse amabwiriza ariko nk'uko imyemerere n'imyizerere y'idini nigishijwe itemerera umudivorce kuba yakomeza inshingano z'itorero agomba guhita ajya ku mukristo bisanzwe uko niko nabyakiriye Ezekiel ko wakiriye yuko umudivorce cyangwa umuntu watandukanye atagombye kuba umushumba ukabyakira utyo niko wiko wigishije nuko nasanze barutwa na Pawulo wahisemo kutarongora agakomeza akabwiriza umurimo w'Imana akavuga ngo kurongora ni byiza ariko biba byiza kurusha iyo ubiretse we byaramunaniye kubireka ajya kurongora wacyumvise amaze kurongora biramucanga kubera ubugoryi bwiwe ariko uzi ko hari abantu bakora za divorce bitwa ngo ni abakozi b'Imana ari ubugoryi bagize yavuze yuko iby'umugore ngo mubishyire hasi kuko ngo naka kanya bishaka inde wabivuze nibishaka Theogene ikiganiro ndi kucyumva naka kanya bishaka
yararasubiranye n'umugore we yahitamagara mama we icya mama w'umugore ngo ni icyangugu akaji wabo wabo wanibishaka kabya papa we nyina habagabo babera ibigoryi bacyurirwa nabanyina ikizakubwira umugabo w'ikigoryi acyurirwa na nyina bari ufite se urumva mu bitekerezo wigeze wumva avuga ati nashaka nk'abagabo b'inshuti zanjye binkora mutima yanjye banganiza bakamuza n'umugore ni nyina Akoshe mana ya kuchuri. Gazi za bandi. Mwange kuzisubiza. Uratse tuganire. Jewe ndashimira uyu nepo w'umusara. Hari umukozi w'Imana naba mu gisambo. Ndamushimira ariko nanone nanamugaye ni ibintu bibiri. Ntabwo nzi niba ari bwo ari bari ari bwo ari maraba umukristo. Nepo? Yego. Ntabwo nzi niba ubu ngubu ari bwo ari maraba umukristo. Cyangwa arimo arabikoreshwa nuko yatandukanyijwe yatandukanye n'uyu nibishaka ntago ibyo mbizi ndamugayira ko nigeze nkora inkuru mbabwira amakuru y'umugore wiwe wa wimurambi nkababwira uwi rwamagana byukusenga rise aho kugira ngo uyu nepa afate umwanya mpamagare ambaza ati ko nabonye wasohoye inkuru ku muhanuzi ndi gukoresha cyane kandi ko ari umuhanuzi biriya bintu bimeze gute ngo muhe amakuru none nibiba ngombwa ajye no kwi no gutohoza icyakabiri ndamuhanira yuko yemeye ko uyu muhanuzi yore ku bwoko bwinshi abubeshya ngo ni umuhanuzi kandi atari we urumva kugeza ubwo uyu muhanuzi agera ku rwego rwo kumuca inyuma akamuzenguruka akajya no gushaka kumusambanyiriza mushikiwe ndamuziza rero ubugingo bwabo uyu muhanuzi yoretse kandi byose bikozwe n'uyu nepo bamufatanya na Prezire rero niba ari icyo ngicyo uri gushinja nepo Prezire we umwitondere Prezire ni umuhashyi nkuko nanjye ndi umuhashyi Nepo ni umuhashyi ni umu YouTuber Nepo yaje agaragaza yuko afite channel yitwa Umusaraba TV icaho ubuhanuzi Zaburi nshya Prezire uko Prezire uko namumenyereye nuko muzi nzika ari umuhashyi kandi kindi President of Holy Nation banzu witonde ikindi agukoresha gushaka inyungu iyamaze kugukamama inyungu zose zirangiye arakujugunya nibishaka ni ikideshi cya Prezire iyo uri ikideshire arakujugunya banyumvise nepo ajya munange atoraguramo ibideshi ubunange aramutsa mbonye akambona makwa muri uyu mwaka cyane muri uku kwezi ndi brand icuruza yaza akagutora akakuza akakoza ntabwo ari we wanyoza nibishaka nubwo wamwoza gute nubwo waza n'uruganda rwose rukora isabune hano mu Rwanda ukazana n'urukora homo ntabwo wamwoza ngo ake uwigiza agatebo yorivu ndakubwiza ukuri ntabwo waba wari kubanze mu maguru y'abagore barenga barenga ngo uzoguke umunuko wabo uhora ukunukira Rero Prezire ntangiye yari amostinze ankoresha ikiganiro anansura n'iwanjye igihe nari nabyaye Prezire uburyo namumenye nk'umunyamakuru mbere yo kumumenya nk'umukristo sinigeze mumenya nk'umuhanuzi mu yandi magambo nta mpana afite igenzura imyuka uwaza wese amubeshya beshya yajya agira ngo ni umuhanuzi akakira ibyo abonye cyane ko atari we wazanye n'ibishaka bwa mbere ahubwo n'ibishaka yazanywe na Jean Paul Kimanuka
wowe ko ari umuhanuzi ntumbaze ibyo bya Mutesi we kuri rwubizana iyo umuntu sigaye mbonana murusha brand murusha izina uwo ngo nukwirirwe ntindurusha izina Mutesi Mutesi eh ndakubwiza ukuri Mutesi wo murusha brand none niba nta murusha brand kucyari je watumiye kucyutamutumiye Nina murusha brandi. Umunsi nuko ari wowe turi wowe. Nina niba nta murusha brandi. Tumira Mutesi. Nzamutumira ejo. Bantu b'Imana kuri Yoro TV nzamubona. Sawa. Twikomereze. Hanyuma ariko Mutesi hari yubahwe n'umubyeyi. Bantu ikomeze kumuha umugisha. Ntakanumve yuko tuba tumuvuze tumwe. Yasubiyeho. Ubwo nanjye yange yavuyeho kuko ni minota 30. Bose bajye bashyiraho. Po yari yari hagaze ibuye ryawe se ricaje inzara muri sare mana ibuye ryawe ry'umweru ntago ricaje kuri kiriya gipurize kiremo hari muri sare ica sound man ni mureke tukora irahari wangu genda winjira hano ririmo hari yagiyemo ndeba barabana bayakuyope mukatinge njye kwirebera reka dushoze kintu kiganiye izi nkura atari gufata Nubundi ntiyafashe kuva iki Uzigiye yahereye atari gufata soze ikiganiro Ariko ibuye hararimo Nyine soze Nabo yaririmo aho ngaho muri sare wangu Rebamo Kwagiye Reka dusoze Ezekiel reka dusoze Twikomereze Hanyuma Ezekiel ubu kugeza aka kanya nibishaka afitanye ikibazo na Nepo byinshi yabikuje Nepo nibishaka amaze kumufunga yasigiye ngo nepo telefone nepo akazajya yibikurira udufaranga ndetse na gaz ya nibishaka nepo yarayitwaye wo umva gatekerezo nungutse abantu ntimurenganye nepo ijuru ryahitingishije shitani uranyumva ryahitingishije shitani itonde rimugira marayika w'umucyo Bibiliya imbwira ko uyu shitani yari afite ubushobozi bwo kugendera hagati y'ibitereko by'amatabazi ariko ngo umunsi yagaragawemo kwishyira hejuru akagararwagamo ubwandure unteze amatwi uwo munsi nibwo shitani yaciwe nk'uwanduye arajugunwa ndashimira nepo wakujije nibishaka Theogene ukamuhitingisha ukamuhahiti ukamugira umuhanuzi ndashimira yuko ari wowe imana iri gukoresha umugaragaze kumugaragaza igihe kirageze harako nabonye yavuze ngo mageragere ngo hafungiye abagabo ntambwa zihafungiye abagabo ariko buriya we ari gutakambira urukika ari kurira hariya anarubeshya avuga ko afite abana rero kandi abana bari iriyo imurambi mwana abibonye nepo ni nawe wagiye no kubivuguruza asanga abana bari iriya mujye mureka mwanshi mwaramfashe mbungira injiji murampfundikanya Nepo si wowe mu rukiko wari uriyo ushyigiki uvuga atabana sama idea uvuga atabana urabarira none wagiye kubagaragaza kwa nyina ako mana sha cyokora imana irihangana ese iki urubanza rwa nimishaka rwararangiye ntago mbizi niba rwararangiye ngewe nzi yuko hanyuma nk'ibimenyetso yatanze mu rukiko yuko arira abana ngenzi ko yaburanye imenyetso atari ukuri ngewe nzi ko yaburanye ifunga n'ifungurwa ry'agateganya agafungurwa ndumuvigitime jiste numuvigitime buriya reka dutegereze ko bazatumenyesha yuko urubanza rwarangiye dutegereze ko bazatumenyesha niba dutsinze cyangwa dutsinzwe ntabwo baramenyesha bivuze ngo ntabwo rwarangiye niba tumenye nitumenye amatariki igihe azaburanira mu mizi nibwo tuzabamenyesha tubabwiye ati none urwa rubanza rwacu rugezaho kuburanira mu mizi n'ubu biremewe yuko babona ibindi bimenyetso bakabyongeramo ntabwo mbizi ngewe iby'inyigo sinigeze niga amategeko gahitaje afungwa ataburanye ubu kugira kanyenyeyo nibishaka ya dekaraye yuko arira abana uri kumva ni wari umushyigikiye abivuga none wari umushyigikiye ni uri kugaragaza yuko atarira abana yavuze ko mageragere ntambwa ziwayo ariko ndabona imbwa igiye kujyayo
yes. Kuri kw'Imana. Irya izarya abagabo babayo. Yavuze ko ntambwa zibayo ariko ndi kubona imbwa igiye kujyayo. Rahanuye. Ako umuntu w'umugabo aratinyuka. Nako. Nahemvuze ngo umuntu w'umugabo ra. Mugabo witwa Naboti wo muri Bibiliya. Uwitwa Ahabu ngo yigeze yitegeza ngo arebe uburyo yamukuraho uruzabibu rwiwe. Ako nk'Imana yambabariye nkuba akaza nsanga ndi kumuvuba. Akagukubita. Akaza agahagarara hano noneho nkamwasa neza neza. Ahari. Uriya naje hano murararo nakomeje kureba ngo ndebe ko yaza. Zeke ubwo ngubwo ntabwo aba uri kugaragariza abantu yuko ushaka kumwiyenzaho. Njyewe naje hano murararume kubera ko mfite amakuru ko ari hakorera. Kugira ngo nze mwase no nahibereye ndebe imijinya yagaragaje hariya avuga ngo bahite bamuta uzi ko umujinya wamukoresheje agahita atirurira gaze kuri kamera ajya kuyitiza ntihari kuri kamera ariko kuyitirura ngo ni kuri kamera ubwo yaje nkajya kuyimugurira se niba ari cyo kibazo cya gaze afite nkahita mwereka aho aho abagabo barutanira ntaguhamagara ariko nge nkamujyana mu mujyi nkamujyana nkamugani ukoresha gaze yangaye yiro 20 numvise yagushajije kuri kamera igatuma uti kuzo aho iyo umugabo ahiriye mu nzu aha dapfunda imitwe nabira nabyo no gupfunda imitwe ubundi noje ndi guserebura insinzi hakuri uzi neza kari yewe na Juste na papa bitangaza twagiye kugaragaza uri amugore mwarayimubona bwambere warusi neza kari giwe hotstinze umugore witwa Byukusenga Violette wirwamagana umufitiye umwana nabwo mukaza ubuko ko ibi bintu mbura kubiserebura uzi neza ko kubera gukora ibyo byose nahise nitwa umusazi ubari nge na nibishaka ninde ufite byinshi ibikise arambe barase namusabye imbabazi akuzi kubabara umuntu utagusabye imbabazi ibiki wowe na wowe na nibishaka nyine ngewe ndi umusazi siko yavuze ngo ngiye gusara nzasara nambaye ubusa yego mve nyabugogo mve mu rugo manuka kimisagara adambaye ubusa jugujugujugujugo na nyabugogo byose bigenda biramya none ufite byinshi ninde cyangwa uwambaye ubusa kurusha undi ibiki bafite se ibiki murushanye kuva kera muri kamere yawe wahoranye impuwe n'urukundo n'uyu munsi ntabwo wabiretse niyo mpamvu ushyigikiye rukundo bose babireba bose babireba tuzashima imana bose babireba tuzayiha impundu bose babireba icyubahiro cyayo tukiyihe bakureba nigeze ndirimba indirimbo ivuga ngo igosora riraje urukungu ruve mu masaka abakozi nyabo mukomere ku murimo intara ziraje zo kugosora abakozi nyabo mukomere ku murimo amina mureke uwiteka reka nkubwire nigeze nzano kuri YouTube mbabonera umuntu witaga umuhanuzi wari uri murahitinga murabyibuka Juste ari guhitinga ari kuhitinga ngo ni umuhanuzi wo mu giti ndaza ndababwira ntuyu nguyu nta bintu ntago hari ibintu ndi kureba nkabona no yagiye nka nyombere yabayerekeye ariko kuko misiyo yararimo buriye yararangiye iyo bakwakijeho umuriro wangu iyo ikizakwereka kuri umuhanuzi utarahamagaye n'Imana iyo umuriro uje ukabona uri gushya uriruka uyu muhanuzi nzamvuga araza ariyamatsa aravuga ati imbwiye yuko bagiye gusubiranamo wari bwabo n'umuhanuzi wibwira ko yahanuriye abandi kumba ari uri kwihanurira basubiranyemo wari bwabo n'umuhanuzi wibwira ko ari guhanura Ezekiyeli ari guhanura Juste kandi ari uri kwihanura reka mbabwize ukuri Juste yakoze impanuka ya moto ariko nibishaka we iyo yakoze ndi kubona irenze iriya nayo ni impanuka hanyuma se nago Juste bari babimubwiye umva nkubwize ukuri umugabo waje hano kuri YouTube akavuga umugore we akamuva imuzi n'imuzingo
yego uyu munsi akaba yifuje gusubirana nawe ngo kubera ko yabonye nepo yahageze abango ni bareka kumwinjira mu mireke ari wowe wabizanye hano ari wowe wabizanye mu bireka ejo mu gitondo ahubwo reka ngo azahamagara mama we niba hari umugore ufite uburame cyangwa kisanga afite urupfu ni umugore wa nibishaka kimwe muri ibyo kuko hari inkuru nazindutse mbona ngo ya hano zanuza aho umugabo yishe umugore amuteraguye ibyuma kandi amusanze naho umugore yibera agashakishiriza ibirayi by'intuzo mu buryo nabonye ikiganiro mu buryo nibishaka yagikozemo yanakica umugore cyamusembuye uri kumva kandi juste wibuke ko hari inzozi nakubwiye ubushize urazibuka wibuka za nzozi ntago bisa yakobo ya ntabwo arizo juste wibuka za nzozi yakobo ya rose ubundi nta kintu gikunda kuba mu bijyanye n'inkuru nshobora kuba mbonekamo kiba imana itabanje kukinyereka ntibibaho uri ntore none y'imana kandi yibinyeretse mitamamagara bamwe mubo dukorana muri yo angle ababwanini mbonye yerekwa rimeze gutya na gutya dusenge njya munasenga buriya reka nkubwize ukuri niba hari nabantu basenga nikagatsiko kandi tugasenga tudashaka kugira ngo twiyamatse ku bantu turi nk'abantu batatu wowe nande nande niba tari banga niwo nande wa mbere ni nge wiyize ukunde zekiyeri wa kabiri nzi pasteur Juste wa gatatu ni Damour wa gakiza wa Karago abo nibo nzi ibyo bakora babikora banasenze kanda amasengesho twasenga niyo baje kuvuga njewe niba uyu nibishaka ari umusenzi koko akaba ari umusenzi ari umunyamasengesho akaba ari we naze aba bantu batatu mvuze duhurira ahantu mu cyumba cy'amasengesho twikingirana tutarya tutanywa tumaremo imisirino tureka imaramo tumusohora ari umurambo mwamwamwishe oya uri yirindwi ntiyayirezise Theogene uri yirindwi irindwi atarya atanywa ntiyayireze ni itatu ntawe yashobora buri umuntu usenga ngenda mureba nkamumenya nkabandi wowe itatu wayishobora ariko uriya ntiyayishobora ahita yipfusha bagahita avuga ko uri yirindwi twe twasohokamo turi abagabo bo guhamya ibya Kristo ariko we yasohoka yapfuye yishwe n'inzara bamupima bagasanga n'inzara imwishe ntuzakire n'umuntu urara mu kabari akabeshya ko yaraye mu ntuzi uzi ko hari igihe yigeze guhura na Juste yaraye irondo kuri kumutsi hari igihe yigeze ahura na Juste abeshya ngo avuye mu masengesho kandi ari umukozi arara irondo ari umunyerondo hari n'umuntu ujye ubikorera ngo abantu yagiye gusengera mu butayu ntazi ntabwo wabonye umukobwa ba hostinze hano akaza abivuga byose erega hari ibyo muba mufata nko kubeshya cyangwa nko gutwika ariko ko bivuga ko muba mwamwishyuye se wowe ubundi ngo hari abantu bategura operation zisenya n'ibishaka umva nkubwize ukuri ngeze kiyeri singira amafaranga yo gupfusha ubusa urikumva mamwa ngo babahaye amafaranga niko nibishaka ajya kugize kuri biriya si bishingwe byanduza urugo rwanjye ku buryo nabisohora ngo mbitange amafaranga ahubwo nanjye njya mbangiza amahirwe iyo mbonye hari uri kumusatura neza nibwo ushyiramo amafaranga kugira ngo amusature neza ngeze nshyiramo amafaranga yiki ubu wafata suritiro ukayishyira amafaranga umuntu udafite icyo akurusha oya arandusha iki se guta umugore gusa ako kantu niko kurusha urumva hari ikintu ndandusha nako guta abagore nako guta abagore niko akurusha konyine akanda ndusha warongoye uyu munsi si wasubira hejo wafite muri iki cyumweru si wazaba afite mu kindi cyumweru si utwandusha
ubuse mubwire ngo andushike ngaho babandi ejo bundi yabwiye ngo nibamuhe 600 y'idolari yo kubaka urusengero se 600 y'idolari yakubaka urusengero ngibihumbi 600 by'idolari yubaka urusengero sibyo umuntu uta uri gushaka 600 y'idolari yo kubaka urusengero atishyuriye inzu umugore abana abohereza igihumbi nubwo mwatandukana n'umuntu ariko nuko ibagirwa kakurereye wangu afite abana bangaye n'uwo mugore babiri abohereza igihumbi cya buri munsi cyose cya buri munsi yaba yakibonye arakigira kandi bajya bavuga ngo waba uri umuntu w'umugabo ugasaba inkunga yo kubaka urusengero utarabereka n'ikibanza byibura ndusuta aba yambaye njya mbona twamaze kumenya ko abenshi baba banazikodesha cyangwa bazihawe na ba bagore basambanya bo mu mujyi agahita aguha ngo ujye kwambara ariko ntibishaka ntarimo muri urwo rutonde rw'abasambanya ntabwo arimo nyine wese njye mvuze karimo nje ko nkubwiye iby'amasuti ko atari byo binde ariko aratwambara nashaka twambare yabuze kuza azanye ari mu bipira nyine natwambare si bipira se yazanye si byo twamumenyemo ingoma zahinduye imirishyo mwese undebere kaje musature neza mibere jewe icyo zikiruka nawe muganye naza kagusatura urarakara ndakazwa niki wari bwabone igiti cyarijijwe nuko inkende ziri kucyurira oya none inkende n'indi giti ninde ndagusubiramo wari bwabone igiti cyarijijwe nuko inkende ziri kucyurira nyine igiti ninde aba bose baje bansanga nizo nkende bashima bataruka bagiye nizo nkende bakansiga nyine nizo nkende buriya rero nge njya nseka cyokora Noheli ndamushimira nawe ni nkende nubwo Madame Théogène yamushutse bagategurana pranka noneho yarenza Madame Théogène akamutamo ayo ni amakuru ngiye kuzabazanira kagira inkuru banza witonde nzayabazanira ntabwo Noheli yari gukora iriya ntuza ari wiyibwirije cyangwa yibwiwe n'Imana ngo yongere agaruke kwivuguruza ahangaha avuge ngo arasaba imbabazi ngo yuko ngo Imana yabimubwiye nabi ariko iyo ararume bari barushijeho kuyanduza nuko ntari imperutse ngikorera hano ugiye kuyihanagura ngikorera hano wabonaga hari imyanda yirirwa yibunza hano muri ararume ushatse kuvuga yuko reka tubigarukeho neza gatoya ushatse kuvuga yuko Noheli gusohora ubuhanuzi bw'uko azarongora Asiya mama pasteri nzayabazanira mu minsi iri imbere reka twikomereze yari yabipanze na mama pasteri twikomereze wige kure sinzayabazanira se muzi yuko njya shyiramo imiyaga reka dusoze ikiganiro rero dusoze reka dusoze ikiganiro ako ndababaye kuba nshoje ikigano dore ngo uriya uje ndababaye kuba nshoje ikiganiro nibishaka ta ntamubonye ngo yumve ko nuri kumwe kuko bwaba ari ubwa gatatu nge nawe tubonanye imbona nkubone gutya ntabwo ari umuzi imbere ntabwo yahanuraga none ari n'umushuti wiwe ufite cano nibishaka ari gukoraho muri iyi minsi yambonye turame ikiganiro ntago rwose naza kukwitendeka kuri ako gacano wawe egara hano tuba twarageze wawe hari amavuta atavuye ugiye byibura muna duhana gaci hari cano nge mba ntafitiye inzara n'inyota afitine wari bwabone hari inzara ya cano njyangira oya nese ninde wa hano mu Rwanda tutahuye imana yarabikoze imana yakoze imirimo n'ibitangaza ukuri nyakwira hari kiranuka tv intoranwa akarago yoro tv iriya yindi sinyibuka iyi ya telefone nayo ntago nzi uko yitwa ngo nikundi ijambo ubusiri ni ijambo uvuze uzanye twahinduye izina ry'iyo canoko ukuri nyako kuno ni ukuri none muri gutanga uku ni ukuri ubuse turi gukiranuka turi gukiranuka none se ahubwo ukiranuka
ukiranuka nuvuga ibintu uko biri nimba uzatura ku musozi wawe wera mana kera kiranuka itarakomera bajyaga bakwijyaga uko bayita kose ipfa kuba intunze ikantungana n'umuryango wanjye ezakiye reka nkubwire we mana we mana we nabonye nibishaka runa mubonye tukana narinzi karo kubenura gusazi hazibitutsiwe ari amacanwa bavumisha zabahamo reka nkubwire buriana mahirwe yagize mu mahirwe nashaka zagegenda yigurira kana mu mahirwe yagize abaho mu buzima nuko nta jambo ryo kumuvuma ryigeze riva mu kanwa kana oh yes nizina niyo mahirwe buri yafite burase wa muvuma akavumikeze ki reka niyo mahirwe niyo mahirwe mu buzima afite kubera iki nari mfite ibyo nashingiraho umuvuma ugahita umwataka burado mu mahirwe mana we mu mahirwe afite mu mahirwe bituma nanihana neza agakizwa neza azaba umwana w'ubugingo nuko ntigeze muvuma yari kuvumika kandi mu masezerano Imana yampaye n'ukuvuma yarambiye ngo uzavuma nange nzamuvuma uwo uzabohora nange nzamubohora aho ni wababara buriye wageze mu kiciro cyo kubura inoti ukabona ibintu byaranze biko byanze warangiza ukagira amahirwe nkabyiyumvamo aba ari amahirwe nabyiyumvamo ngahita abantu ngukoze mu biganza nubwo naba nanigiceje nakubwana amafaranga yawe ndayobohoye uranyamuha uramuhano nyine tubuyabohora ntago mbyiyumvisemo abe juste ndabeshya ntabyo niyumvisemo kuramuhano ushatu yayobohora nzaba ntabyo niyumvisemo nimbyiyumvamo nyine nge ndaguhaho wowe kuramuhano tuyabohore yikiro cyangwa ukore mahita agenda nk'ukuntu juste bamukoze mu ntoki kamwa bitanu akaba yarayabwiye ngo naherutse gukora kuri bitanu Ezekiel ntago ndi umunyamivumo ku buryo ntago ukura mu biganza ibyawe bite bigenda sindi umunyamivumo ku buryo nagusengera ngusengesha uri nandirwe kumvwa n'Imana kubera iki ndi umwe mu bantu Imana itangira ubuhamya nge n'abari muri Amerika Imana ijye baha ubuhamya bwanjye umuntu akajya kumva aramamagaye hari uwo Imana iherutse gusanga imuha ubuhamya bwa Juste yari yaranze Juste iramusanga iramutuka atahamagara Juste ndakubarokoye nsankuriye umukozi w'Imana wanyawe mbonye marayika w'Imana mbonaje mu isura yawe numva avuganye nanjye ibintu none ndakubarokoye ahita barokora Juste muri ako kanya twebwe dutangirwa ubuhamya n'Imana si impamvu yo gutangirwa ubuhamya nanu njyewe njye umuntu Imana isanze ikamuha ubuhamya bwanjye ahita yifuza icyo yankorera bikamucanga mfite abantu benshi bajya bamaga kandi ati njyewe nkimara kubona marayika w'Imana aje yambwiye ngo niba hari umudamu wo muri Australia yigeze kumpamagara ambwira ati mukozi w'Imana ubu tuvugana ndapfukamye ntigute aturi mu bantu nangaga ngusabye imbabazi ariko mu nzozi ati narose turi mu cyumba cy'amasengesho ati ngiye kubona ati mbona umukozi w'Imana akuvuzeho ati ngiye kubona mbona ni wowe udusuye turatwigisha turangije urampanura ati ibintu wampanuriye mu nzozi ati hashize iminsi itatu timita mbibona twe no mu nzozi turahanura urikumva niba wiyita umukozi w'Imana akaba nta muntu urakubwira ko yakurose hari ibintu mwaturaho ngo bisohore mu kibuga uwo mudamu yahise ashyiramo motivasiyo nduzuzwa atambwira ati none mukozi wima ati ndihannye Imana yo mu ijuru imbabarire ati nawe umbabarire ati kandi kugira ngo ati wemere yuko ati rwose nciye bugufi ati misemba sister wawe ndakubwiza ukuri nanjye nyaturuha amafaranga mfite mba burada wawe ndi umunyamivumo gute Imana incamo no mu nzozi z'abantu nkabahanura no mu nzozi ariko nibishaka ngo yakoze mu biganza bya Juste ubu inoti ya bitanu kuva umunsi yakoze mu biganza bya Juste ikizira ni inoti ya bitanu Juste naramubohoye ndakubwiza ukuri Juste naramuzinguye izina rya amafaranga yari afite rero tuyavunjemo ya bitanu ntago ngiyeho amafaranga aricyo kibazo ya Juste Juste bitanu yabyakira kimara kuvuga
ngendure kuri telefone ye kataciyo undi hagora kwizera ni ushaka umuvumo we noneho aha ngaha ndi ni murararume business center nongeye nuzu ya ndi mavuta mashyashya ndakubwiza ukuri nta muserebanya ntambwa nta mutubu bizongera kumenyera iki kibuga hana hakore ibiganiro ntambarira makote hana hakore ibigano ndaharira rero wowe umpinyuza utaramenya uwo ndiwe uzabisobanukirwa imana nikwisurira je mpora nsaba imana ngo ibari izaje ntangira ubuhamya naha bategereje ngo ko ndeka kuvuga nubwo namenyo yaba yakutse ngasigarana ibihanga apfa kuvuga ngo isi najya ndangaba ngo didite niri tata teredene havuga sinjye hey ariko sinzigera n'ikimbizi numuntu uza kunya ku ntebe y'Imana ndakubwiza kuri wowe wabonye ukuntu wisharirije ngo nuko bazanye umugore umugore katigeze ababazwa nuko waje ubwaga bazanye umugore raga bamutwariye gari umva mwana ku mugore atigeze ababazwa nuko waje uvuga ngo yakumenyeho akadobo kintuza ndakubwiza kuri aho kababazwa nuko bamusuye maze ufite amahirwe ufite umugore ugira umutima nago ibyo yatubwiriye mu cyumba kibanga ni wo bibiri ivuga ubundi ntabwo yigeze abivuga uzi ibyo umugore abitse amafuti ya nibishaka yavuze n'ibimenyetso n'ibipapuro afite uzabishyize ku karubanda ribu yahitiza ikumutora nta nubwo yamwerekeza ahanga nimageragere rwaba rwika kuko nubundi arakatiye urukumba rwaba rwika bazajiste uzabaje ziste niba ugira ngo ndabeshye rwaba rwika se twebwe yaratweretse atwereka umuyobozi w'umudugudu aratubwira ati nabibwirira mu rusengero baratubwira tutatwumirwa niyo mpamvu wigeze ubona tutajya duterwa ubwoba nawe buriya iyo uhanganye n'umuntu wamaze kumenya nabwo ujye ugira wabo ubu ngubu ngiye iyo ngenda niyo mbona ngenda mangenda nibuka na twatundi nize kwa Kariroso vuga ati ntuye n'umuntu boxa ntabwo wanzana ibintu byinshi wawe nge ndi Dawidi jyewe ndi Dawidi urukumva ukora ibyaho ukajya kwihana nega amatwi jyewe ndi Dawidi kandi Dawidi ntiyigeze atinya guca igihanga cya Goliyati Dawidi ntiyigeze atinya guhangana n'abafilisitiya icyo yakwepye ni icumu rya Sawuli gusa amaraso yanze kumena n'aya Sawuli wanyumvise rero umuntu wese uri munsi y'ibirenge byanjye cyakora uri uwo nanjye ndi munsi nzayangira gutya nafane ndakwemera ariko uri munsi y'ibirenge byanjye ntakaze kunera ku ntebe y'Imana iyi ntebe y'Imana twayiririyeho tuyambariraho twayivugiye ijambo twayigiriyeho amateka twayiboneyeho agakiza murakoze cyane Imana ibahe umugisha zeki urakoze cyane nawe Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha mwinshi abantu bamamagare kuri 0787 687 6 ariko ntumamagare umbwira amafuti umamagare ushaka ko dusengana cyane ko buri wa gatanu tuba dufite gahunda yo kwerekeza mu bitare bya Mashyiga cyangwa se ahandi hantu Imana itwerekeza tukajya kwisengera Imana iguhe umugisha cyane gisengera abantu bose badukurikira dushimira umuntu wese wabanye natwe abandika comment zintu zintuka harimo abantu banyohereza mageragere Imana izabanika izina rya Yesu mbere yuko ngerayo banza ugereyo muzahure ndabyatuye none sinzana hagusanga genje gufungwa nzaze wantumijeho uvuga ngo ndashaka gusaba umuhanuzi Ezekiyeli ndakubwiza ukuri ko yaza akankora mu biganza nkava muri gereza gusa kandi bamwe muri mwe mugiye gutangira gufatanwa udupfunyika tw'urumogi abandi kubera ko mwashyigikiye umuntu wibitse w'umwuka w'ubusambanye mugiye gufatwa mwasambanyeje abatujuje imyaka mujyanwa amagerage mukatirwa niko bigenze kandi niko Imana ivuganye nanjye sawa urahanuye cyane rwose nizaruzi ko ntage sinjya ntitira totaya ururimi rwanjye ndamutse nanaruvuze nta n'umuntu wabasha kurwigana sinjya ntitira juste
abakwandika amakomantera kohereza amageragere ngo ifunguzo bazite bagiye guterwa n'imyuka y'ubusambanyi kuko bashyigikiye abanyabyaha kandi Imana ifite gahunda yo gusenya akazu ka Satani kose igashyira hasi. Amina. Bose rero nibo bagiye kujyanwa amageragere kwanza bamwe bamaze no kugera muri za burigade. Murakoze Imana ibumugisha. Yego.